Ya biba ni William Rukuruzi Magarita Rwogera, nicyo byishimira William Pasha, ndetse ngiye kubagezaho twa motivational speech mujye mukunda n'udukotsi tw'ubwenge twongera iminsi yo kubaho. Dore udukunda cyane, ujye uhita ukora subscribe aho ngaho kuri YouTube. Njya mbona hari ababica ururimi bakavuga ngo ni YouTube, ariko ngo rimwe na rimwe hari igihe ikintu cy'ingenzi ukwiriye gukora mu buzima ari ukwirengagiza hahise, ntuzongere kuharebaho, kuko ngo akenshi nuramuka ubabajwe n'umuntu wizeraga uri hafi yawe, uzemere uhangane nawe, ngo kubera ko rimwe na rimwe guhangana n'ikintu cyangwa se guhangana n'uwo mubano ngo ushoboye gukiza umubano wawe n'uwo muntu kuruta uko wagacecetse, ndetse bikaziyongera. Ngo ubuzima unyuzwemo burenze bwa buzima abantu bavuga ngo wageze ku bintu bidasanzwe, kubera ko ibyo bintu bavuga ngo wageze ku bintu bidasanzwe ni ibibonwa n'abantu, ariko kunyurwa n'ukwawe kugenwa n'ubwonko bwawe n'umutima na roho yawe. Umunyabwenge umwe yaravuze ngo: "Munyumve neza," ngo "ndi umuntu utabasha kugira ndetse undi muntu mbwira iby'indi mu mutima, kuko nifuza umuntu wahiswemo kugira ngo azajye anyumva ibyo mvuga mu mutima wanjye nta kintu ndamubwira." Uzaguma uri wenyine wubake ubuzima bwawe, Imana nayo izakohereza umuntu ukukwiriye ndetse ukubereye. Ngo abantu rimwe na rimwe bakora ikosa ryo guhitamo abantu badakwiriye kuza mu buzima bwabo, noneho mu gihe umuntu ukwiriye kugira ngo azaze mu buzima bwawe akazaza mu gihe warekeye kwizera abantu. Munyabwenge umwe aragira ngo muzambabaze, ngo ariko menya ko n'ubundi nyuma y'aka kababaro nzaseka. Ibyo ukwiye kubimenya. Igisobanuro cy'igihe ni iki: kigenda gake burya iyo uyitegereje. Iyo wihuta, iyo igihe cyihuta cyane, iyo wakerewe ukumva harimo n'urupfu, cyane cyane byakurambiye iyo uri mu gahinda, kikaba kigufi iyo unezerewe. Uzarangiza umubano urira inshuro imwe kuruta uko ndetse uzahora urira buri munsi uri kumwe n'uwo muntu. Niba hari umuntu utuma useka, uri umunyamahirwe. Niba hari n'ukuririra, uwo muntu ntizigere umusiga. Buriya umuziki ntabwo uwuzi, umuziki burya niwo utuma tuhora tunezerewe buri munsi. Umunyabwenge umwe yaragize ngo: "Buri munsi uzahora unezerewe. Muziki, ndagushimira kuba utuma unyiriza umutima na roho yanjye." Ngo abantu ntabwo bakunda gusuzugura agahinda gakabije, ngo ahubwo ni uko banga kubaho neza no kumera neza. Ibyo uzabyibuke kandi uzagira impuhwe. Ntabwo ukwiriye gufungura umutima wawe kuri abo bantu batitaye ku byiyumviro byawe. Ibyiyumviro byawe ngo nta kintu kivuze kuri abo bantu, ntukwiye kubafungurira rero ibyiyumviro byawe. Inshuti za fake ziguhamagara iyo zigize ikintu zigukeneraho, ariko inshuti za nyazo ziguhamagara ndetse zishaka kugira ngo zimenye neza niba umeze neza. Ibyishimo byawe bishingiye kuri wowe, ntuzigere wizera ko hari undi muntu ndetse ibyishimo byawe uzabivanaho, ari ryo kosa abantu benshi bakora mu buzima. Umubano mwiza ntabwo ushingira ku gihe umaranye n'umuntu, ahubwo ushingira ku ndetse kuri fondasiyo wubatseho uwo mubano. Ese wubakanye kuri fondasiyo imeze ite? Ubundi mbwa nicyo kiremwa cyonyine kuri iyi si kigukunda kuruta uko cyikunda. Ntiwite ukuntu umutima wawe ari mwiza, menya ko ugomba gutangira gufata abantu ukuntu nabo bagufata, gusa ntuzabafate nabi. Kubabaza umuntu biroroshye cyane, ni nko kujugunya ibuye mu nyanja. Ariko uzamenye neza, ese iryo buye rigiye kujya mu nyanja kure bingana iki? Ibyo ntuzigere ubimenya. Uzitondere kubabaza umuntu. Birasekeje ukuntu abantu bakubwira ko bagukumbuye, nyamara ntibashyiremo n'imbaraga zo kugira ngo bakubone. Nibigenda gutyo abantu batagukeneye, uzakomeza ubuzima, watsiba nimero zabo, watsiba n'amafoto yabo, ukareka kongera kubatekerezaho, ukamarana igihe n'inshuti zawe n'umuryango wawe, ukajya wumva n'izi ndirimbo n'izi motivation mba nkubwira, nawe ukikunda. Amarira burya ntabiragira, ariko burya atwara ibiro byinshi by'ibyiyumviro. Burya iyo urira, ibyiyumviro byawe biba bisohoka. Kuvuka ni ugutangira k'ubuzima, ubwiza kikaba kimwe mu bugeni bw'ubuzima, urukundo ni igice cy'ubuzima, ubucuti nabwo ni umutima w'ubuzima. Ibyo uzamenye mu buzima, uzarwane ibyangiritse ndetse ubikosore, ugume aho ngaho, kuko niko bita gukura. Ya, ni Rukuruzi Magnet Rwogera. Kora subscribe, ndetse na Instagram ni Rukuruzi Magnet Rwogera. Ku bashaka n'udufilime twongera iminsi yo kubaho, natwo tuba twaje muri The Future Entertainment. Aka ni akagaruka ya basi William The Future, ya kuri YouTube channel yacu, Insta ndetse ya na TikTok, hose rudusangaho.